Theo yabaye intwari nyine babivuze bose ntabwo bisubiramo cyane, ariko ndavuga ku butwari no kwizina Mirasano. Mirasano abumva Ikinyarwanda ndumva mwumva icyo bivuga. Babivuze ko yarwaniye igihugu no kukibohoza, yahanganye n'amasasu agira Imana arayarokoka. Yarwanye intambara yo muri Kongo murayizi, nyuma y'uko babohora igihugu muri Kongo habaye intambara ikomeye cyane, iyo yayibayemo arayirokoka kuko haguye benshi. Mu kwirokoka Mirasano ntabwo twabanye igihe kinini cyane, yagumye kuba mu gisirikare nyine, nta nubwo twamubonye igihe kinini. Mu gihe cyo kumubona twamubonye urebye yaratangiye kurwara. Noneho ndavuga kurasana n'ubuzima noneho bw'uburwayi. Mu burwayi bwe aho bagiye bavuga hose yanyuze koko yarihanganye, ariko muri ubu burwayi bwe noneho bwo muri Faisal nibwo navuga ko yarasanye cyane. Yarasanye n'ubuzima, arasana no kubabara, arasana n'umubabaro ukabije. Muzi umwana w'Imana Yesu ukuntu yapfuye, sinavuga ngo wenda tebageze ku kigero nk'icya Yesu, ariko yakigezeho. Yarababaye Theo, ariko abarana ya Mirasano yiwe. Nagerageje njya mujyanye kwa muganga bwa mbere ava hano, twagiye kigenda dufite icyizere ko azakira. Mugeze Faisal bahita bamwinjiza ibitaro. Kuva kuri uwo munsi yinjiye ibitaro Faisal, mbabwiye ko twagiye agishobora kugenda, ntabwo yongeye gutera intambwe ngo abe yavanagire hariya. Ubuzima bwahise bumukomerera, ararwara cyane, araremba. Ibyo ntabwo nabitindaho kuko Faisal yamazeyo amezi, itariki 4 z'ukwa munani yari kuba yujuje amezi 4 Faisal. Nyuma rero Imana yadukoreye igitangaza mu kurwara ko yakomeje agenda aremba, ubundi akijajara, tukavuga ati wagiye gukira, tugashima Imana. Yaraducanze mu masengesho, Theo yaraducanze mu masengesho. Bamwe bakabona gukira, abandi bakabona kugenda, abandi bakongera bakabona gukira, kugeza aho tuvuga ngo tworiyanza amasengesho nabi. Njyewe ubwanjye byambayeho, ndavuga ngo Mana, ngo turimo turoriyanza amasengesho nabi, ngo ndabona Theo agiye gukira, ngo Mana, ngo wongere icyo tubwira kuko mbona ngiye Theo arimo gukira. Ese ko tumusabira gupfa kuko azapfa? Ibyo byambayeho na mama narabimubwiye, ndamufata mama, reka dusenge Theo tumurekure, Imana imuruhure. Mbona ageze ahantu hakomeye, no dusenze iryo sengesho ryo kuvuga ngo Imana imuruhure, ndavuga nti nyuma arongera arijajara. Ndavuga se Mana, ibi ni ibiki? Noneho ndavuga ngo Mana, tubabarire niba twasabye ko yaruhuka, wowe nubona agomba kubaho, umbabarire ko amasengesho yanjye nayerekeje nk'umwana w'umuntu, umbabarire. Noneho Mana uzamugize. Ibyo ngibyo bivaho, Theo arakomeza nyine ararwara. None icyo mvuga Imana yadukoreye nuko muri iyo minsi yaje kuza hano mu rugo, kuko ari nko kudusezera aho hari, gusezera kuri mama, kuko yahageze agishobora kuvuga, akicara. Yamenye ko yahageze, mukecuru aramwegera, ni nkaho yamurwaje ubwa nyuma, tumusubizayo. Urumva ko byari bikomeye. Akigerayo kuwa gatandatu ubwo ndumva atarigeze kongera gufata imbaraga zo kuvuga, zo kugira icyo afata kurya, byari byakomeye. Noneho icyo navuga cya nyuma, kuko yapfuye ari igihe turi kumwe, ubwo nanjye namugezeho yararangije kujya muri koma, ariko noneho ubona ko ababaye pe, ababaye. Noneho ntabwo nongeye kuvugana nawe, byabaye ngombwa nagiye ari nimugoroba mbwira Imana, Theo muruhure noneho kabisa, muruhure kuko birakabije. Hari kuwa gatatu nyine nijoro ndasenga, ari nijoro nka saa 5, buracya rero saa 3 abaganga baharaye bamaze gutaha, baratubwira bati mwihangane. Aramubwira ati, amubwira uko bimeze, mbese uwo muganga ahita avuga ngo ndabona ngiye guhura n'ikibazo. Ubwo nawe yabonaga hari ko byarangiye. Noneho umuganga araza, baratubwira bati mujye hanze dukarabye Theo, duhita dusohoka.
ngiye kubona muganga aragarambira ati ngira ngo arambwira hari ibintu wenda ashaka kumbaza, ahita ambwira ati birarangiye. Rero nanjye ngiye nsanga nyine byarangiye. Rero yapfuye gitwari koko nk'uko nayoboze izina rye yararirasaniye, kandi icyo nshima Imana ni uko yapfuye amenye Imana yarejejwe. Imana rero ibaho umugisha, Theo nawe mwakire mubayo. Kandi icyo navuga nkatwe abasigaye turi hano, Theo yatwigisha byinshi, kwihangana no gukundana. Kwihanganira buri cyose, icyiza n'ikibi, no gukundana kandi no gukomezanya. Kuko hajya gukomeza abanjye bwanjye inshuti yanjye iri kuroza, twaraganiraga cyane, akajya ankomeza nanjye nkamukomeza. Rero mwese muri hano mwigira ubutwari kuri Theogene Mirasano. Imana ibamugisha. Arakoze. Kuri gahunda twari dufite ubuhamya bwari ubwo ngubwo, ariko Theogene yabanye n'abantu benshi. Iyo tuza kuba dufite umwanya urambuye, twari guha buri muntu wese uri hano ijambo, kuko mpamya neza ko buri wese uri hano afite uko azi Theo, afite n'uko yabanye na Theo. Ariko kubera umwanya muto dufite, reka ubuhamya tube tubucumbikiye aho, duhe umwanya abapasitori, abakozi b'Imana badufashe kumusengera, ndetse n'ubuhamya bwacu babuherekeza amasengesho. Nyuma yaho umwanya nuboneka, turakomeza duhe umwe cyangwa se babiri bashaka kugira icyo bavuga kuri uno munsi. Reka rero duhe ijambo pasiteri adufashe amasengesho. Murakoze. Barakoze bamaze kuduhamya, kandi arakoze na MC ugiye kutugarurira ijambo. Tugiye gufata undi mwanya wo kumva ijambo ry'Imana, ijambo ry'ibyiringiro. Iki bari igihe kugira ngo umuntu wese arusheho guhumurizwa. Nubwo tuba tuvuze ugiye, ariko none abasigaye bagiye kumva ijambo ry'Imana ryo kutwubaka twashobora gukomera. Reka rero dusabe pasiteri atambuke hino tumusengere. Tuzahurirayo tubonane n'abera ku mugezi utunganye w'Imana, uva ibwami ku Mana yacu. Tuzagendana ku nkombe y'umugezi w'ubugingo, tuzasenga n'Uwiteka, tuyisingiza iteka ryose. Koko tuzahurirayo tubonane n'abera ku mugezi utunganye w'Imana, uva ibwami ku Mana yacu. Ndagira ngo nanjye mbanze mbaramutse, kandi mbasabire gukomera dukomora ku Mana Data wa twese, no ku mwana wayo Yesu Kristo watwitangiye, akaba nawe yaranyuze muri iyi nzira y'urupfu, kuko yarapfuye. Ariko nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira, ntabwo urupfu rwamuheranye,
nyuma y'iminsi atapfuye nk'uko ijambo ry'Imana ryari ryarabiteganije, ryarabigaragaje, ryarabivuze, yarazutse. Niho dukura gukomera, ni naho dukura ibyiringiro. Mukomere rero, kandi mukomerere mu mwami wacu Yesu Kristo. Amazina yanjye nitwa Ntawuhigimana Agustini, naje nturutse ku Kigeme, niho nkorera umurimo wa gipastori. Ndashima Imana rero kuko uyu mwanya uduhaye kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana kuri uyu munsi udasanzwe, umunsi tubona ko ari umunsi mukuru wa Theogene Mirasano. Ntabwo Theogene namumenye cyane, ariko ndashima Imana ko ubwo yari arwariye iri iwacu ku Kigeme, nanjye nashoboye kubonana nawe ndetse no kumusengera. Kandi ubutwari ababanye nawe igihe kirekire bakomeje kumuvugaho, twaramubonanye koko afite kwihangana kandi akomeye. Igice ni cya 4, turasoma umurongo wa 13 tugeze ku murongo wa 18. Urwandiko Paulo yandikiye Abatesalonike, igice ni cya 4, urwandiko rwa mbere, igice ni cya 4, turasoma duhereye ku murongo wa 13. Dusome mu izina rya Yesu. Ariko bene data, ntidushaka ko mutamenya ibyo basinziriye, mutababara nka babandi badafite ibyiringiro. Ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka, abariko twizera yuko Imana izazanana na Yesu abasinziriye muri we. Iki nicyo tubabwira, tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu, yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza ku kuza k'umwami tutazabanziriza na hata basinziriye, kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru, aranguruye ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana. Nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhera ko tujyananwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Nuko mumaranishe imibabaro kubwirana ayo magambo. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Bakristo bavandimwe, bene data, turi hano koko nk'uko twakomeje kubivuga, tuje guherekeza umwana wacu kandi umuvandimwe wacu ndetse inshuti yacu Theogene Mirasano. Yadukuwemo, ariko yadukuwemo tukimukunze, kandi yaragifitiye umumaro umuryango ndetse n'igihugu. Muri iyi si yacu turimo, turi mu rugendo rugufi cyane. Bibiliya iyo uyisomye ukayisesengura neza, ijambo ry'Imana ritubwira yuko ngo imyaka yacu yo kubaho mu isi ari imyaka 80. Imana ijya kurema umuntu ntabwo yari yamuremeye gupfa. Ngira ngo ibyo twese turabizi ko Imana itigeze remera umuntu gupfa, ahubwo yaramubwiye ngo igihe cyose uzakora ibinyuranye no gushaka kwanjye no gupfa uzagira ute? No gupfa uzapfa. Niko yamubwiye Imana, ariko ubundi yaramuremye imuha ubugingo buhoraho, imusezeranya kubaho iteka ryose.
hanyuma rero umuntu ntabwo yacunze neza iby'Imana yamubwiye ngo agendere mu gushaka kw'Imana, agume muri uwo mugambi w'Imana. Yaje gukora ibinyuranye no gushaka kw'Imana, akora icyaha, hanyuma nyine urupfu ruraza. Imana ibonye urupfu rero ruje, iravuga uko biri kose ntabwo urupfu rwahindura umugambi wanjye wo kubana n'umuntu naremye iteka ryose. Niyo mpamvu yashyizeho indi nzira, maze rwa rupfu ngo iruhindure irembo. Haleluya. Muri iyo nzira Imana yaciye nshya, urupfu yaruhinduye irembo rwinjiza umuntu muri wa mugambi w'Imana. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana tumaze gusoma ryatubwiye yuko tudakwiriye kubabara nk'ababandi cyangwa se nk'abatagira ibyiringiro. Ntabwo dukwiriye kubabara. Theogene mwumvise ibigwi twamuvuze, ndetse mu gihe twamuvugaga mwabonaga ko abantu bafite ikiniga. Ndetse nkanavuga ngo ubu ngubu iyo tugeze muri uyu mwanya abantu baba batangiye gukomera no kwihangana. Hari abarize amarira menshi bacyumva iyo nkuru ako kanya, kandi ibyo birakwiriye rwose. Ariko ijambo ry'Imana uyu munsi riratubwira ngo ntidukwiriye kubabara nk'ababandi batagira ibyiringiro. Ibyo byiringiro rero si umuntu wese ubifite, kuko bifite aho biva, bifite aho bituruka. Kandi ijambo ry'Imana ryahatubwiye bituruka kuri Yesu Kristo wapfuye akazuka, akambura urupfu ubutware rwari rufite ku bantu, maze noneho abapfuye bakaba bafite isezerano ry'uko bazazuka. Kandi ibyo byiringiro ntabwo ari byo kuvuga gusa ngo Yesu yatsinze urupfu aruhindura irembo natwe tuzarunyuramo hanyuma tuzuka tujye mu bugingo buhoraho, ahubwo ni ibyiringiro dukura mu kwizera Yesu Kristo. Kuko umurongo twasomye wa 16 niwo wabyerekanye neza, utubwira yuko abapfiriye muri Kristo Yesu ngo aribo bazazuka. Bakibona udusabira nko kubushake bw'Imana buri. Ariko Theogene Imana yagiye imwongerera iminsi, kugira ngo ubutwari bwe, ryashyaka rye, wa murava we, ya neza ye bizasozereze mu bwami bwo mu ijuru. Kuko nkuko abamurwaje bakomeje kubitubwira, uriya mwanya udasanzwe wabayeho wo kugira ngo ahure n'ijambo ry'Imana, ahure n'ubutumwa bwiza, kwari ukugira ngo uyu munsi tuzabe twicaye hano tuvuga duti nta mpamvu dufite yo kubabara cyane nk'abadafite ibyiringiro. Kuko Theogene hari aho yageze atera intambwe yo kwakira Yesu, yatuza akanwa ke ko yakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza we. Abamurwaje twumvise ubuhamya bwabyo barabihamya. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Ariko noneho nkanababaza ikibazo ko Theogene yadukuwemo, hakaba hari n'ababanjije imbere ye bagiye, natwe ejo tukaba tuzagenda. Ubundi ubuzima bwa hano mu isi icyatuma dukomeza kubugundira cyane ni iki? Data, ibyiringiro byacu uyu munsi ni iby'uko tuzabana n'umwami wacu Yesu Kristo mu bwami bw'Imana, aho tuzabana iteka mu ijuru. Hanyuma Pawulo muri uru rwandiko rwe muri kino gihe twasomye arangiza abwira bene data ati nuko rero mumaranishe imibabaro kubwirana aya magambo. Haleluya. Mumaranishe imibabaro kubwirana aya magambo. Turi hano mu isi, ibitubabaza ni byinshi, harimo no kubura abacu, ariko dukwiriye
kwegera Imana, tukarushaho kubana nayo no kuyitunganira mu byo dukora byose no mu ngeso zacu zose, ubundi tugahora twibuka ko hano mu isi atari iwacu, ko ibyaho bidakwiriye kudutwara umutima, ahubwo ko hari igihe kizagera tukinjira muri wa mugambi w'Imana Imana yagambiriye kuva kera wo kubana nayo iteka ubuzima buzira iherezo mu mahoro adashije. Hari icyo utaririmbye kare muri ya ndirimbo kiravuga ngo nuko tutarahagera cya gatatu, ngo duturwa imitwaro yacu yose, dukizwa n'ubuntu bwayo, hanyuma bundi ngo uzatwambika imyenda yera. Tukiri hano mu isi niho twitegurira, tukitegura kuzabana n'Imana. Imana rero idufashe, Imana itugire neza. Theogene niyitahire, yakoze imirimo ye mu gihe cye kandi yabaye intwari kandi ashoje urugendo rwe neza, kuko arushoreje muri Kristo Yesu. Natwe dusaba Imana idufashe kugira ngo igihe cyacu nikigera tuzasoza urugendo rwacu neza. Reka dusenge Imana. Mana Data wa twese nyiri ubutware kandi nyiri ubushobozi, turagushimye, tugushimiye ko duhaye uyu mwanya mwiza wo kongera kwibuka ko turi hano mu isi, urugendo rwacu dufite ari rugufi, ko igihe kizagera natwe tukayivamo, ariko dukwiye kwibaza aho tuzajya hariho. Waduteguriye ubwami tuzabanamo namwe, dushoboza no kugira ngo tukiri muri uyu mubiri turushaho kukwizera no kugukunda no kugukorera no kuba bawe, kuba muri wowe nawe ukaba muri twebwe, kandi uduhe umugisha wawe maze dukomerezwe mu buntu bwawe. Uyu muryango wabuze umuvandimwe ndetse abavandimwe n'inshuti twese turagusabye kugira ngo uduhe kukwizera kandi uduhe gukomerera muri wowe, ukomeze ubane natwe kandi utugire neza, tubigusiye tukwizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. N'ubundi turakomeza gusenga Imana, turatuzanya hano twerekeze neza umuvandimwe wacu. Turasaba Bishop wadushoboze gusengera umuryango. Reka dusabire umuryango wose, cyane cyane umuryango wa bugufi, bahaguruke begere mama hariya gukora ari byo byoroshye. Noneho dusabe Bishop asengera umuryango wose ugire hino, umuryango. Imana yacu kandi mwami wacu mby'imbabazi, wowe nyiri ibihe rero turagira ngo tubanze tugushime kubw'ubuzima wahaye Mirasano igihe wamugeneye, ariko cyane cyane tugushime ko wamutanze nk'Imana ikomeye mu muryango yavutsemo, ukamuha igihugu nk'Imana ikomeye kandi ukamukoresha imirimo yakoze. Tugushimire rero n'ubuhamya bwe bwatanzwe aho yabaye Mirasano koko, kandi tugushimire ko ubuzima bwe waburinze mu bihe bikomeye, ndetse ukamwemerera kurwara no kumva ijambo ryawe kandi akakwakira nk'umwami n'umukiza we. Hamwe n'ibyo rero turagira ngo usabire umuryango wose, muto n'umugari wa Kayinamura, wowe uri kumwe n'abahari n'abatahari, ngo ukomeze kubafata mu mugongo, maze ubakomeze ubihanganishe, ubahoze amarira, kandi rwose ubaremere ibyiringiro bishya, kugira ngo barusheho kumenya yuko wamugiriye neza kandi nabo bakunda kandi witeguye kubagirira neza. Kandi mu gihe tubasabira turagira ngo dusabire ababatabaye bose n'ababyumvise ntibashobore kuza, kugira ngo iki gihe kibe igihe cyo kurushaho Mana kwisuzuma ubwacu, maze twitegure kuko turi abagenzi twese, kugira ngo niturangiza igihe cyacu mu isi natwe tuzaze tubane ubuziraherezo. Uyu muryango rero ukomeze kandi wongerera ibyiringiro muri wowe, kandi we guha witeguye, natwe twitegurane nabo, kuko utazi umunsi cyangwa igihe. Tubisabye byose mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Aheza mw'ijuru tuzahurirayo bagenzi.
imitima ya buri wese uri hano, kandi amahoro atuma murushaho kumenya Imana no umwana wayo Yesu Kristo ari umwami n'umukiza wacu. Kandi umugisha w'Imana ishobora byose, Data wa twese, Umwana n'Umwuka wera, ubane namwe kandi ubane namwe ku buryo bw'umwihariko rero n'umuryango muto n'umugari wa Kayinamura none n'iteka ryose. Amen. Barakoze abapasitori, abakozi b'Imana badufashije muri aya masengesho. Umwanya tugezemo rero nuwo kujya gushyingura umubiri wa Theogene i Rusororo. Nagira ngo najya gatangazo gato. Abantu baje bafite imodoka bakaba banafitemo imyanya badufasha kugira ngo mutware abantu bifuza kujyayo, ariko n'abandi badafite uburyo bwo kugerayo. Hari kwasiteri ziri hano hanze ebyiri, nazo mwazifashisha ubundi twese tukerekeza i Rusororo. Izindi gahunda turazimenyeshwa tugeze hariya. Murakoze cyane mwese abaje gufata mu mugongo uyu muryango wa Kayinamura. Turabashimiye bizarangira agahinda n'intambara byose, hari igihe bizarangira. Ibyifuzo n'amarira byose, hari igihe bizarangira. Amaganya no gupfusha byose, hari igihe bizarangira. Bera b'Imana turabifuriza kuzataha mw'ijuru kwa Data. Bera b'Imana turabifuriza kuzataha mw'ijuru kwa Data. Bakristo mwihangane muri byose, kuko hari igihe bizarangira. Agahinda n'intambara byose, hari igihe bizarangira. Ibyifuzo n'amarira byose, hari igihe bizarangira. Amaganya no gupfusha byose, hari igihe bizarangira. Bera b'Imana turabifuriza kuzataha mw'ijuru kwa Data. Bera b'Imana turabifuriza kuzataha mw'ijuru kwa Data. Abazanesha bazagerayo, abakiranuka bazagerayo, abihangana bazagerayo, abakijijwe bazagerayo. Tuzaririmba, tuzanezerwa nitugera mw'ijuru kwa Data. Tuzishima nitubona umwami watwitangiye twese. Tuzahoberana nawe maze dushirane urukumbuzi rwose. Haleluya. Tuzahoberana nawe maze dushirane urukumbuzi rwose. Haleluya. Tuzaririmba, tuzanezerwa nitugera mw'ijuru kwa Data. barakoze abadufashije muri iyo ndirimbo. Babyeyi, inshuti, bavandimwe w'uyu muryango wa Kayinamura, ubu tugeze mu gihe noneho cyo gushyingura umubiri wa nyakwigendera Nyirasano Theogene. Ariko nk'uko bisanzwe, mbere y'uko ururutsa umubiri wa nyakwigendera mu mva yamuteganyirijwe, reka tubanze duhe ijambo pasiteri
amusengera dusengere twese ariko anamusabire ko Imana imwakira. Mana yacu, mubyeyi wacu